Aramutse nanone niringiye ko muri amahoro hamwe n'ubuntu bw'Imana. Mureke muri iki gitondo dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo kubara ibice 21 umurongo wa 4 niho turahera. Itangiriro kubara murambabarire igitabo cyo kubara ibice 21 umurongo wa 4 turiho duhera. Bahaguruka ku musozi wa Hori baca mu nzira ijya ku nyanja itukura ngo bakikire igihugu cya Edomu. Imitima banicogozwa cyane n'urwo rugendo. Abantu bavuga Imana na Mose nabi bati, mwadukura iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu? Ko ari nta mitsima tuhaboneye, akaba ari nta mazi, kandi tubihewe n'iyi mitsima mibi. Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusagwe butwika zirabarya, abantu benshi bo mu Bisirayeli barapfa. Abantu basanga Mose baramubwira bati, twakoze icyaha, ko twavuze Uwiteka nawe nabi. Saba Uwiteka dukuremo izi nzoka. Mose arabasabira. Uwiteka abwira Mose ati, cura inzoka isa n'izo bimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Mose acura inzoka mu miringa ayimanika ku giti cy'ibendera, uw'inzoka yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Ejo nahoze numva ijambo ry'Imana hamwe n'umushumba Pastor Park. Igihe cyose numva ijambo rye ndanezerwa cyane, cyane cyane ko riba ryuje buhamya gukomera cyangwa se buhamya imbaraga z'ijambo ry'Imana. Mu gihe abwiriza bamukurikiye neza byibuze 70% ry'ikibwiriza cye kiba ari ubuhamya, 30% akaba ari bwagaruka ku ijambo ry'Imana yasomye. Kubera ko yabwirije ubutumwa bwiza igihe kinini kandi yagendanye n'Imana igihe kinini, imyaka myinshi, Imana yagiye imukoresha ibintu bitandukanye kandi bikomeye, kandi byose bigakoreka binyuze mu ijambo ry'Imana. Ubwo namutegaga amatwi, mu ijambo yavugaga cyangwa se mu kibwiriza cye, yavugaga ku munyeshuri w'umukorerabushake wari uri mu gihugu cya Liberia, hanyuma aza kuribwa na scorpion yo mu butayu. Ubwo hari nijoro aryamye yumvise ikintu kimurumye, ariko mu by'ukuri ntiyamenye icyo ari cyo, asa n'utabyitayeho, ariko byagiye kugera mu gitondo ari umuntu umeze nabi cyane, ndetse bigaragara ko yatangiye kugaragaza ibimenyetso byo gupfa, kubera ko yari yabyimbagatanye umubiri wose, ntacyo yari agishobora kwikorera ku bwe. Ubwo bamugezaga kwa muganga, mu by'ukuri ibitaro byaramwanze, ubwo bamenyaga ko ari scorpion yamuriye, kuko baravuze bati rwose mwakerewe, ntacyo twenda kumumarira, umusubizeyo ipfire. Barimutse bajya ku bindi bitaro, nabwo babanza kwanga kumwakira, ariko igihe kigeze baramwakira, bamuha igitanda, bamukorera ubutabazi bw'ibanze, ariko mu by'ukuri byasaga naho byakerewe, ntacyo biri bumare. Rero umumisiyoneri wo muri Liberia wabanaga n'abo bakorerabushake yahamagaye umushumba Park muri Korea y'Epfo, aramubwira ati, runaka yaremwe n'inzoka ya scorpion, rwose ubu ngubu tuvugana ari gupfa. Abaganga bose bamuhebye, bamwanze, bavuze ko ategereza gupfa, icyo gisigaye. Rero ubu ntacyo tuzi twakora, turi mu kaga gakomeye.
Umushumba Park yamubajije niba uwo murwayi ashobora kuvugira kuri telefone. Rwose ntabwo byari byoroshye kuba yabumbura umunwa ngo avuge, ariko ibyo byose bamuhaye telefone bamubwira ko ari Pastor Park. Ubwo bamubwiraga ko ari Pastor Park, yabumbuye amaso avugana nawe mu ijwi rito cyane ryasaga naho ryaheze. Pastor Park aramubwira ati rero wa muhungu we uri muri Afurika muri Liberia kandi warumwe na Scorpion ndetse barakubwira ko ubuzima bwawe buri kugenda rwose usigaje gupfa nta kindi. Ati nanjye rero ndi mu gihugu cya Korea y'Epfo, nubwo natega indege ntabwo naza ngo ngire icyo nkumarira kuko nasanga wamaze gupfa, nubwo nakohereza imiti nayo yasanga utakiriho. Atariko nizeye uko unyumva neza. Nuko amusomera ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yesaya igice cya 40 umurongo wa 31. Muri Yesaya igice cya 31, igice cya 40 umurongo wa 31, ari ijambo ry'Imana rivuga ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, barugurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Iri ni ryo jambo yamusomeye. Ahubwo ati nubwo ari umwe na Scorpion, abagukikije bose ubu ntacyo bakumarira, n'abaganga baguhebye ntacyo bashobora kukumarira, ariko hari Yesu, hari ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rimanutse rihujwe n'umutima wawe, byanze bikunze rya jambo ry'Imana ryagarura imbaraga mu mubiri wawe, ryagarura imbaraga mu bugingo bwawe, kandi wakongera kuba muzima, wakongera ukagira imbaraga nk'uko wahoze. Ati ubu rero nta kindi ukeneye, nuko imbaraga zisumba byose, nuko imbaraga z'Imana arizo zigomba kuguhagurutsa. Ati ubu nta wundi mutabazi ufite usibye Imana yonyine. Ati kandi niringiye ko wategereza Imana muri kano kanya, niringiye ko wakwiringira Imana yonyine ukaba ariho yo ushyiraho umutima. Binyuze muri iri jambo ry'Imana, niringiye ko wahura n'Imana mu mutima wawe, kandi Imana nihura nawe mu mutima wawe, byanze bikunze hari ikintu kigomba gukoreka. Pastor Park ntabwo yamubwiye ibintu byinshi, yakubye telefone aragenda. Bamaze kuvugana, nta mbaraga z'umubiri umuntu yari afite, ariko yarasinziriye. Ubwo yasinziraga, umuganga wari waraye izamu nijoro mu masaha 8, ubwo yazaga kureba ku mashini bari bamushyizeho ngo barebe imimerere y'umutima n'imiterere y'umutima, kuko umutima wageragaho ugahagarara, yasanze ibipimo by'umutima bisanzwe mu by'ukuri bimeze neza, amaraso yongeye gutembera neza, bisa naho nta kibazo gihari. Ibyo koko umubiri wari ukigaragaza ibimenyetso ko yababaye cyane, kandi yahora n'ingorane zikomeye cyane, ariko mu gitondo bukeye yari yahindutse umuntu muzima ushobora kuvuga. Ubwo kubera intege nke z'umubiri yari agifite ibigaragara ko yazahaye, ariko mu by'ukuri ibimenyetso byagaragaraga ko atari umuntu ukishwe cyangwa se ukishwe na bwa bumara bwa Scorpion yamuriye. Scorpion yamuriye ni Scorpion mu butayu, ifite ubumara bukomeye cyane bwica, ariko mu by'ukuri nubwo abaganga batabashije kugira icyo bamumarira cyamuvanayo, ijambo ry'Imana ryabashije kumukiza. Abaganga bose ubwo bazaga bakareba baratangaye, ntabwo babashije kubyumva. Ni ubwa mbere bari babibonye. Bigitangira batekereje ko barota, ariko mu by'ukuri ibyo babonaga byari ukuri. Uyu musore yarongeye agira imbaraga, aba muzima nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze. Bivuze ngo ijambo ry'Imana si rikiza ibyaha gusa, ahubwo ijambo ry'Imana nirikiza indwara. Ijambo ry'Imana nirishobora gukiza umuntu ubumara bwa Scorpion. Umuntu wari uwo gupfa akongera akaba muzima. Mu kibwirizo cyongeye kuvuga ubuhamya bw'umugabo umwe wari urwaye kanseri muri Korea y'Amajyepfo. Yari mwene data wari urwaye kanseri,
yari iya kanseri yo ku rwego rwo hejuru. Abaganga bari bamubwiye ko agomba gutegereza icyumweru kimwe ubundi agapfa, kubera ko ntacyo kumumarira kindi cyari gihari. Pasapake yafashe umwanya gusura umurwayi kwa muganga. Yavuze ko ubwo yageraga kwa muganga yasanze nta byiringiro byaba biri mu cyumba uyu muntu arwariyemo. Yaba umugore we, baba abana, baba inshuti zaje kumusura zose, yabonye ko mu by'ukuri muri iki cyumba icyo abantu bari kumva ni nk'umuri w'urupfu gusa. Kandi nawe akinjiyemo yabonye ko ari icyumba kidasanzwe. Ndetse nawe ibyiyumviro bye by'umubiri byasaga naho byihwanyije n'abantu bari bari aho cyangwa se situation yari ihari. Ariko arongera atekereza ati, ese reka tuvuge ari Yesu winjiye muri ino nzu, ari Yesu winjiye muri kino cyumba byagenda gute? Ati reka ne kuvuga ko ari Pasapake winjiye hano, ahubwo reka mvuge ko ari Yesu Kristo winjiye hano. Ese koko uko abantu bameze uku niko yabasiga? Ese uko ibihe bimeze gutya niko Yesu yabisiga? Pasapake yibutse ko aho Yesu yageraga ibintu byose byahindukaga. Aho yageraga hari amazi yahinduraga divayi. Aho yahageraga abantu bapfuye bahindukaga bazima bakongera bakabaho. Aho yageraga abantu ari ibimuga yarabahagurutsaga bakagenda. Kandi aho yageraga abantu ari ibiragi baravugaga n'indimi zabo bakavuga. Aho yageraga batumva yarabaziburaga bakumva. Rero yavuze ati, Yesu nageze hano mpamya ntashidikanya ko umurwayi wa kanseri uri ku rwego rwa nyuma ndetse wabwiye ngo nategereze gupfa, ntabwo yamubwira ngo wowe birakabije ntabwo nagushobora, emera wipfire. Yavuze ati ntabwo byashoboka, siko Yesu yabigenza. Rero yahindukira uno murwayi aramubwira ati, ndabizi ko ufite intege nke z'umubiri, ariko ndakwinginze undebe, unyiteho kandi unyumve. Aramubwira ati rero umubiri burya iyo ugera ku bawushaka cyangwa ku bawukeneye hakoreshwa insinga z'amashanyarazi. Rero umuriro utemba mu nsinga z'amashanyarazi ukagenda ukagera aho watumwe. Ati kandi amazi nayo burya kugira ngo agere ku bantu bakoresha impombo zayo. Bivuze ngo amazi atembera mu mpombo zayo kuko ari byo byagenewe. Ati kandi kwizera ijambo ry'Imana naryo cyangwa se imbaraga z'Imana nazo zitemba zinyuze mu muyoboro wo kwizera. Ati niyo mpamvu Imana niba ari Imana natwe tukaba ari twe, kugira ngo imbaraga z'Imana zibashe kugera mu buzima bwacu hazakoreshwa cano cyangwa se umuyoboro wo kwizera. Ati niyo mpamvu iyo nta muyoboro wo kwizera uhari, icyo gihe imbaraga z'Imana ntizishobora gusendera ku bantu bayo. Ariko hari kwizera, mu by'ukuri ubushobozi n'imbaraga z'Imana zibasha kutugeraho. Ati rero nawe nubwo ufite intege nke kuri kanseri, ariko wibuke ko imbaraga z'Imana zirenze imbaraga za kanseri. Ati kano kanya wizeye ijambo ry'Imana, wizeye Yesu, yabasha kugukiza, yabasha kukubyutsa. Nta kindi Pasapake yakoze yamuganirije ijambo ry'Imana. Arangije aramubwira ati niringiye ko wakwizera ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ribasha gukora ibitangaza, ribasha gukora ibikomeye. Pasapake yaragiye, nyuma y'ibyumweru aza kwakira telefone imuhamagara. Yari uzi umuntu umuhamagaye. Ubwo yamwitabaga yasanze ari wa murwayi yigeze gusura mbere y'ibyumweru 2 byari bishize. Aramubwira ati ngewe ndi runaka wasuye mu bitaro ndwaye kanseri. Ati ubu tuvugana ntabwo ndi mu bitaro ahubwo ndi mu rugo. Ati nagira ngo umenyeshe ko impamvu ndi mu rugo nuko ndi umuntu muzima ubu ngubu. Ati nyuma y'ibyumweru 2 ubwo bampimaga rwose basanze nta kanseri n'imwe isigaye mu mubiri wanjye. Pasapake yarishimye cyane kubera ko yabonye ko ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo gukora n'ibikomeye n'ibyo abantu batatekereza. Bivuze ngo mu gihe tubaho, kwizera kuba guhari kandi no kutizera kuba guhari. Biterwa n'iki umuntu ahisemo. Iyo umuntu ahisemo kutizera, kuko kutizera n'ubundi turagusanganywe, agumana kwa kutizera kwe. Kwizera rero ni ikintu kivuye ahandi kitaba muri twe. Nta muntu ugira kwizera muri we bigitangira. Nta kwizera kuba mu kiremwa muntu. Ahubwo kwizera kuva hanze y'ikiremwa muntu kuza mu kiremwa muntu. Rero iyo duhisemo kwizera, bisaba ko kwa kutizera kwacu tukureka tukakira kwizera. Kandi iyo duhisemo kutizera, byo ntawe tugomba kugukura kubera ko n'ubundi turagusanganywe.
kuba muri twe tubana no kutizera, nicyo kitugize. Ubwo tugumana kutizera kwacu, bityo kwa kwizera kuva ku Mana kube kukigeze mu buzima bwacu. Rero buri muntu wese aho ava akagera ashobora guhitamo kwizera cyangwa se agahitamo kutizera. Iyo tugira ubuntu n'Imana, tumenye ko kwa kutizera ari uko kutwicisha. Tumenye ko kwa kutizera ari uko kutujyana mu rwobo rw'iborero. Iyo tumenye ko kwa kutizera ari inkota y'amugi abiri twicariye, kwa kutizera turakujugunya, tukakira kwizera kubasha gukiza ubugingo bwacu. Hano twasomye mu gitabo cyo kubara. Igitabo cyo kubara twasomye inkuru y'Abisirayeli ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa. Abantu ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa, birerekana ko bagiye inzira z'ibizigu. Bagezeho barananirwa. Bananiwe bamaze gushyikira igihugu cya Edomu, baritotomba cyane, urugendo rubabanye rurerure. Bitotombera Imana, bitotombera Mose. Hanyuma nyuma yo kwitotombera Imana na Mose, Imana yabateza inzoka z'usagwe butwika cyane. Zirabarya, zimara umwanya zibarya. Ntacyo gukora bari bafite. Bigira inama yo gusanga Mose ngo basabire ku Mana, ya Mana ibakuremo za nzoka. Mose yarabasabiye. Ariko Imana ibwira Mose ati, genda ucure inzoka y'umuringa imeze nk'izo zabariye. Hanyuma uyimanike ku giti cy'ibendera. Ubabwire bayirebeho. Kandi uyirebaho wese arakira. Ubu ni bwo bwari ubuyobozi bw'Uwiteka. Iri ni ryo ryari ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ubwo Mose yaribwiraga abantu, siko bose baryemeye. Hari abaryemeye, hari n'abaryanze. Abaryemeye si uko ryumvikanaga. Abaryemeye si uko bashyize muri logike yabo byari ibintu byumvikana cyangwa se bifatika. Si uko byari ibintu bihamanya n'amarangamutima yabo. Si uko byari ibintu bihamanya n'ibyumviro by'imibiri yabo. Si uko byari ibintu bihamanya n'ibitekerezo byabo. Ariko baryemeye kubera ko rivuye ku Mana. Bari batumye Mose ngo ajye ku Mana. None Mose agarukanye ubutumwa buvuye ku Mana. Hari abatekereje ibi. Ubutumwa buvuye ku Mana nubwo butumvikana mu bitekerezo byanjye, nibwo nuko bareba mu kirere, bareba ya nzoka Mose yacuze, hanyuma barakira. Hari abandi batigeze bizera ijambo ry'Imana. Kuki batizera ijambo ry'Imana? Nuko kutizera kwabaye kwinshi muri bo. Nuko batangira kuvuga bati, dore twarumwe n'inzoka. Kandi izi nzoka ni iz'ubumara butwika, ni iz'ubumara bwica. None umuntu ari kutubwira ngo ni ukureba gusa, nutureba kiriya giti iriya nzoka imanitse, kiriya kintu yamanitse ku giti ngo ibi byonyine biradukiza? Ni ibintu bitumvikana. Ibyo ni ibintu by'amanjwe. Ahubwo igihari ni uko hagomba gushakishwa inzira zose zishoboka kugira ngo abarumwe n'inzoka bakire, kandi abatararumwa nabo bakareba ukuntu bahungishwa. Ubu nibwo bwari uburyo bw'abantu. Iyi niyo yari imigirire y'abantu. Ariko mu by'ukuri Imana yari amaze gutanga igisubizo cyoroshye. Ariko kubera ko iri jambo ry'Imana bumvaga ridahamanya n'ibitekerezo byabo, bakumva ridahamanya n'ibyumviro byabo, bakumva ridahamanya n'amarangamutima yabo, byatumye baryanga. Baryanze bagumana kutizera kwabo bari basanganywe. Ariko kutizera kwabo ntikwabakijije, ahubwo kwarabishe. Ariko babandi bashyize hasi kutizera kwabo, bagasingira ijambo ry'Imana ariko kwizera kuvuye ku Mana, abo barakijijwe kandi bakijijwe nabo. Basingije Imana. Na n'uyu munsi niko bimeze. Abantu babwiwe iby'agakiza, abantu babwiwe ibyo gukiranuka kuva ku Mana, ntago babyemera. Kubera ko bakomeza biringira gukiranuka kwabo ubwabo. Bakomeza biringiye ko imirimo yabo ari izatuma bakiranuka. Ariko nyamara Imana yamaze gutanga inzira umuntu ashobora kubera nk'umukiranutsi imbere y'Imana. Iyo nzira nta yindi. Ni uko twitegereza Yesu Kristo ku musaraba. Twitegereje Yesu Kristo ku musaraba, bitugaragariza ko nta cyaha n'iki na kimwe twasigaje mu maso y'Imana. Yesu yapfuye mu 2000 bishize. Ibyo ni kera cyane, nta muntu uri kuba muri iki kinyejana wari wakabayeho. Kandi bivugwa ko apfuye yarapfiriye ibyaha byacu. Ese yarapfiriye ibyaha bimwe
asigaza ibindi. Ntabwo ariko bimeze. Burya niba yarapfiriye ibyaha byacu, ni uko yabonaga tuzaza tukabaho kandi tuzaza turi abanyabyaha. Nuko rero adutangira inyishyu ya bya byaha byacu byose. Niyo mpamvu iyo tuvuga ko ibyaha byacu byose byishyuwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ntabwo tuba tubeshye, nta nubwo tuba tuyobye, ahubwo kuba ari ukuri kw'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu tuvuga ngo ibyaha by'uyu munsi n'iby'ahazaza byose biri mu byo Yesu Kristo yapfiriye. Niba biri mu byo Yesu Kristo yapfiriye rero, njye nawe turi amahoro ku Mana. Nta deni dufitiye Imana, nta mwenda tuyirimo. Icyo twakora nta kindi ni ugusingiza Imana, ni ukuyiramya, ni ukuyihimbaza, ni ukuyishimira kubw'ibyiza yakoze, ni ukuyishimira kubw'urwo rukundo yatugaragarije. Bibiliya iravuga ngo Imana niyo yabanje kudukunda. Rero ntabwo ari twabanje gukunda Imana, ahubwo Imana yabanje kudukunda. Tumaze kumva urukundo rw'Imana, ukuntu rutangaje ndetse ukuntu ruhebuje, ukuntu tudashobora kurwumva mu mitekerereze yacu, natwe bidutera gukunda Imana. Rero bene data, ntacyo dupfa n'Imana, ntacyo Imana itubaza, ntabwo Imana iducaho urubanza, ntabwo Imana itubara nk'abanyabyaha, ahubwo Imana itubara nk'abakiranutsi. Niyo mpamvu abantu iyo bakomeje bakita ku biri mu isi, ku byo bareba, arizo za nzoka ziri kubaruma z'ubusage butwika, ntabwo babasha kwita ku biri hejuru, ariko kwizera Imana yadushyiriyeho ari we Yesu Kristo ku musaraba. Reka dusome igitabo cy'Abakolosayi. Abakolosayi ibice 3, umurongo wa 2. Abakolosayi 3 umurongo wa 2 uravuga ngo mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi. Ntabwo dukwiye kwita ku byo dukora uyu munsi. Ntabwo dukwiye kwita ku mafuti yacu. Ntabwo dukwiriye kwita ku byo twakoze, cyangwa twakoze neza cyangwa tutakoze neza. Ahubwo dukwiye kwita ku biri hejuru. Ibiri hejuru nta bindi ni umusaraba wa Yesu Kristo. Ibiri hejuru nta bindi ni ubugingo Kristo yatuboneye, kandi biriduhamiriza ko uhishanywe na Kristo mu Mana. Niyo mpamvu dufite ubugingo buhoraho ku Mana. Nta rubanza rubi Imana iduciraho, ahubwo uyu munsi Imana itwita abana bayo, itwita abakiranutsi, itwita abera, kandi bitwita abatariho umugayo. Uko niko turi, twe twabyigize, ahubwo n'Imana yabitugize. Mureke twizere ijambo ry'Imana, kuko nicyo kintu cyonyine gishobora gutuma tugira amahoro mu gihe cyose tukiri mu isi. Niringiye ko mwese mwaba amahoro, kandi niringiye ko mwese mubana n'umugisha w'Imana. Amen.